tukivuga ku makuru yerekeranye no kwirinda icyorezo cya COVID-19 by'umwihariko mu bijyanye n'ubukerarugendo ibaje kubona muhanga turi kumwe na Belize Kariza akaba ari umuyobozi mukuru mu kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB ushinzwe ubukerarugendo ndetse na pariki z'igihugu ese bwa mutwumva neza kuri ubu ngubu Belize Kariza mwa mutwumva kuri ubu urumva neza None muri bimwe mu bikubiye mu itangazo mwasohoye nyuma y'inama y'abaministri birasa n'amabwiriza ndetse n'ubundi yarasanzweho n'iki gishya gikubiye muri aya mabwiriza mwashyize hagaragara Koze nibyo ari ubukerarugendo ku batuye mu Rwanda cyangwa n'abanyamahanga bakomeza tukaba tunashishikaye ko tukakurikiza amabwiriza mabwiriza yo kwirinda iki cyorezo mu bigo bitwa serivisi n'ababicunga nibo bazafatwa igihe cya cyose birengeje ababagana bubahiriza amabwiriza yashyizweho na minisiteri y'ubuzima ibyo ni ibisanzwe kandi tugakomeza tubishishikariza utubare twose harimo noneho n'uturi mu maresitora n'amahoteli bakomeza gufungwa ibyo ni ibisanzwe amaresitora n'amahoteli yemerewe gutanga ibinyobwa bisembuye ku bantu bicaye gusa kandi bamaze kwafungura icyo wenda ni icya mbere wari ushobora kuvugaho ko n'ikintu gisa nk'aho cyahindutseho ariko tukaba twifuza yuko abantu bakomeza kubikuza yaba abanyarwanda yatanga serivisi hagomba gushyirwaho uburyo buboneyeho bwo gukaraba cyangwa umuti usukura intoki aho abantu binjirira ho ni ibisanzwe abakiriya batambaye neza agapfukamunwa ntibemerewe kwinjira mu kigo hari n'ibishoboka yuko umuntu ashobora kwinjira cyangwa akaguma agenda muri ibyo bigo atambaye agapfukamunwa nabyo ibyo ni ibintu twagerageje kubwira tukomeza kugerageza kubwira abatanga serivisi yuko batagomba kwemera abakiriya ndetse bafite n'uburenganzira kubima serivisi bakanabasohora abakozi bayo mahoteli n'amaresitora bagomba kuba bambaye neza agapfukamunwa mu gihe cyose bari mu kazi cyangwa bari ahagerwa na benshi ibigo bigomba gushyira ahantu hagaragaza neza amatangazo agenewe abakozi n'abakiriya arebana n'uburyo bwo gukumira iki cyorezo harimo gukaraba kenshi no guhana ikindi navuga cyahindutse intera ibigo bigomba guteganya uburyo hagati y'intebe n'indi haba intera y'ibice bitanu mbese twasabaga imetero imwe ariko ubu duraho turasaba imetero n'ibice bitanu noneho hagati y'ameza n'andi hakaba imetero abiri n'ibice bitanu ikindi wenda navuga cyahindutse ni uko abajya mu bikorwa mu gihugu bagomba kuba bafite mbere yo kuva i Kigali icyemezo cy'uko bamaze kwemererwa umwanya wo waho basura yaba amaparike y'igihugu cyangwa yaba ari booking y'ihoteli ndetse n'uko bapimwe covid masaha arenze 72 hours mbere yo gusura kandi bagasanga bateye indwara imodoka zakodeshejwe zitwara abamukerarugendo zaremerewe kuva no kujya muri Kigali ariko safwa kubahiriza amabwiriza ariko yo kwirinda covid ikindi cya nyuma wenda nashaka kongera ni uko abashaka gutegura inama n'amateraniro bikenewe babisabira uburenganzira abanza kuri info@rw bakabimenyesha ubuyobozi bwabo bashaka gukoreramo inama n'amateraniro bigomba kubahiriza amabwiriza asaba kutarenza 30% by'ingano y'ahateraniro hemererwa gusa ibintu bikorwa cyane hari ingingo ari ibyo nabo cyangwa twagerageje kongeraho dukurikirayo
hari ingingo isa niyateje urujijo dushaka ko wenda musobanura neza aho mu ngingo ya gatatu amabwiriza mwasohoye mwavuze ko bare zo mu maresitora na hoteli zizakomeza ariko zizakomeza gufunga ariko mu ngingo ya kane amukavuga ko ibinyobwa bizahabwa abakiriya baje gufata amafunguro gusa ibi bizakorwa gute watubwira bizakorwa gute muri rusange ibyo ariko ni ibintu bisanzwe n'ubundi bisanzwe bikorwa numva ko abatanga iyo serivisi ni ibintu byumvikana icyangombwa nuko tugenda kuri principe yuko abantu bose bagomba ko bambaye agapfukamunwa mu gihe batariho barafata amafunguro yabo cyangwa bafata ikintu cyo kunywa icya kabiri nuko kugira ngo hatabaho muri ya myumvire afande kabere yari amaze kuvuga abatabaho inyumvire yuko muri restaurant ujyamo ukifata uko wishatse ndetse ukananywa n'inzoga bikanerenga bigatuma kunywa inzoga gusa utariye amafunguro bishobora gutera ikibazo cyo kwibagirwa kwifata neza kwambara masque n'ibindi so icyo tusaba abatanga service ni uko niba umuntu yicaye muri restaurant cyangwa ageze mu hoteli agasaba icyo kunywa byaba byiza yuko asaba icyo kunywa amaze no gusaba amafunguro nuko tubiteganya kubikora kandi ni ibintu byarisanzwe bikorwa mu ma restaurant na hoteli Berize Kariza turabashimiye cyane akaba rero yari Berize Kariza umuyobozi mukuru mu kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB ushinzwe ubukerarugendo n'amaparike